Yakoreshaga akiri mu rugo. None se papa, byibura mama uramukunda? Anisha umutwe ko namukunda. Sibyo papa? Nta kibazo, mwana wanjye. Mbabarira, amakosa ni ayanjye, ni njye nagendaga ntareba iyo ngana. Ese ubundi mama, kubera icyo utigeze umbwira ko papa ajya gufata nabi bene aka kageni? Ni karibu. Chérie, bite? Mwah. Iyo narimo ntabwo baba wishimye. Ko nturi kunca inyuma? Ariko nawe Kigali wareba abasore beza. Oya, ntabwo bafite nabikora. Bafite cash kandi aho bararaniye ndakwiruka njye mu rugo. Umugabo wanjye koko wambabariye? Señorita Montondier. Oranje, mwana wanjye. Karame mama. Ubona ko ufite utumwenyu ku munwa. Umva mama, ndi kumva nishimye, nta nubwo nzi n'ukuntu nabikubwira. Urakoze mwana wanjye. Urakoze nawe mama. Mama, ko muri kundunguruka n'ibite? Sungura wabikora. Ibi ni ibiki noneho? Utangiye no kumfotora? Papa, kano kantu urakazi? Akabi gaseka nk'akeza koko, wasanga so buriya atanakumenya. Ndavuga ati ubwo nyine mu rugo ari hafi, reka tereka mamugeze muhekeya, ntubizi se? Nanamufotoye reka. Sinzi nabyo. Wowe na mama mwarasezeranye? Oya, narasiranye. Mama, uzi ko papa yasinziriye? Ngwino mu nzu. Mwana wanjye, so n'umuzi abyutse akansanga yampamba pe, yampamba yanyica ndi muzima. Aya mama, ngwino tugende mu nzu, nta kintu agutwara. Ngwino ariko, ngwino, dore yasinziriye, twigire mu nzu. Ndarota cyangwa biraba? Mbabarira, amakosa ni ayanjye, ni njye nagendaga ntareba iyo ngana. Nanjye mbabarira, ntabwo nabishakaga rwose, ntabwo nari mbigambiriye kuba nagukoma kugira ngo yabigwe hasi, nanjye nari narangayemo. Cyangwa urakoze. Urakoze nawe. Sharika naje bwije. Ntabwo nkagira akantu gatoya nkubaza ngo wari ukambwira izina ryawe. Nitwa Oranje. Byose koko witwa Oranje? None se wambaye ukampa agace gato kuri iyo cunga ufite mu ntoki, nkayibika mu nda ubuziraherezo? Sha, iyi ntabwo ari icunga, ni indimu, ariko nta kibazo, ntabwo naguha agaciro cyane kwihereye yose. Urabeho rero, reka nawe iwacu bakibaza aho nari. Bivaye mbega umukobwa mwiza we, umukobwa ni mwiza we, ariko ntacyo rwose, ntacyo mpaye indimu, mpaye indimu ni nziza rwose nanjye yewe, mbega indimu we, ariko uyu mukobwa koko ikibazo mfite ni iki? Uyu mukobwa ko agiye atanambaje izina ryanjye, atanambajije n'aho mvuka n'aho ntuye, si koko nzongera kumubona? Ariko ntacyo. Uzi ko nibutse ko mama wanjye twirukankanye? My God, reka nsubire inyuma ndebe mama nawe aho yagiye. Buriya si mama ndeba nibyo, ndabona ari mama, reka ngende kureba uko bimeze. Kwa kangahe? Yego. Ikipe yanjye ndimo iratsinda. Iyo narimo ntabwo baba wishimye. Ubwo nturi kunca inyuma? Yego. Ha. Mbarirwa. Uwo muntu ntiwari uri kunca inyuma. Nsigaye mba Kigali uba Mbarara ugatangira imico mibi. Chéri wanjye, ntabwo naguca inyuma. Aba ngaba ni abo kunyohereza kugira ngo akazi kacu kagende neza. Reka nkwizere kuko n'ubundi uri umwizerwa. Narakwizeye, ntabwo naguca inyuma, chéri. Urakoze. Akira ahubwo nkwihere. Sikaryoshye se? Kararyoshye. Ntiwari ukumbuye gutamikwa n'umugore wawe? Ewe, cyane cyane. Kanguhe n'akanyomoro. Reka nkwiteho. Iminsi yarishize ni myinshi. Myinshi cyane. Reka nta wundi muntu ntabwo naguca inyuma. Naragukunze. Ariko nawe Kigali wariyo abasore beza. Oya, ntabwo nabikora. Bafite kashi. Kashi. Aho mfite ubwoba yuko bazakujyana. Ya chéri, icya mbere ni urukundo. Kashi ntacyo zivuze. Papa mwiza, uraho, wiriwe neza? Yego. Ko watinze? Papa ntabwo natinze. Yego mwana wanjye. Oranje mwana wanjye. Karame mama. Ubona ko ufite utumwenyu ku munwa. Umva mama, ndi kumva nishimye. Nta nubwo nzi n'ukuntu nabikubwira. Mbega umusore w'igitangaza. Disi nibagiwe kumubaza n'akazina ke cyangwa n'ahataha. Ese koko nzongera kumubona ko nyuma y'ibyumweru 2 tube twisubiriye i Kigali? Ndebera n'ukuri kw'Imana, ndebera. Ubuse ndi burya? Subira wikwambuka umutara. Haka amafaranga ukorera shire. Wewe si yashyira kudasoma n'agacupa. Wese hari igitenge ugurira umugore? Ubwo rero wose ngo ufite uruhinja urera. Ariko nyina naguze inyama. Waguze inyama. Wese ugiye kuvoma amazi yatetse isosi n'ubugari, ikindi wakoze? Ukwezi gushize se njye sinaziguze. Ariko se nkubwire, haretse tukaba abasore ko bambwiye ngo nta muntu ujya uba umugabo adafite umugore. Njyewe mfite ikigore ariko kibyaye kabiri. Kandi urabizi. Ntabwo kizancika. Mfite inkuru. Kagira inkuru rero. Ishyiri. Iyihese. Buriya si uko kurara ukuntu yambaye kera tiwa utarashaka. Igihwahwari. Ujya kuvuga ko ntafite ubwenge se? Ufite icyo ushaka kuvuga, ashaka umugore. Sige. Buri mugore yakubera karikatrice. Se njye sinzi kuba. Ureba utu twana, reba reba. Wagira ngo ni inyarabasanya zameze kuri toilette. Sinone bizanye ute? Wowe se. Wowe se. Ujya kwipimisha ibiro se? Ha? Utaniye se na rwa ruguru n'uduro ducaho hano. Urashaka se basi? Twashaka pe, nta kibazo. Ariko reka tujye gushaka umugore. Nawe rero ubu natwe turimo turajigajika, ariko reka tuzatangire gushaka umugore. Nzagende rwose dushake. Ahubwo ejo ni kera. Reka ahubwo nyintangire saa 9 nzatangire kwambara ahubwo ejo. Ngiye gutangira gushaka pe. Wowe se? Ahubwo numva na peti ishize. Turashize. Gusa turagabana inyama. Serious? Utangiye kuvuga neza. Signorita! Montondier. Uranso inyama zose watetse kuziriye wenyine njye nkaba ndika. Umva, sha, ntabwo ngiye kuzibika. Ariko bigire seriye mani, ibintu bive mu nzira. Mwagiye mugira ibintu kuko bikava mu nzira. Se njye bigira seriye. Ikibazo se? Ikiye se? Mama, ko mbona noneho byatubihanye noneho turerekera he koko? Ubundi se urinda wahagira gutyo, wirukanswaga n'iki? Mama, nanjye ntabwo mbizi, nakebutse nsanga ndimo ndiyirukansa. Akabi gasekwa nk'akeza koko, wasanga so buriya atanakumenya. Ibyo si kuko mama, buriya papa ntabwo yamenye, kandi nabonaga yanyirukanka nk'umuntu uzi. Erega so arisazi, ni uko asazanye amahane. Ahubwo wowe subira mu rugo, ugende wigire nk'aho nta cyabaye, umwereke ko nta kintu na kimwe uzi, ubundi umuganirize, sibyo mwana we? Yego mama, reka nze njye nijye kureba papa, reka ndamuganiriza, kandi bikomeza kubabara cyane. Ndagukunda mama. Urakoze mwana wanjye. Urakoze nawe mama. Ariko papa wa Uri umugore mwiza. Ko kuba twene maze kuturambira, wazimuriye bizinesi zawe i Kigali. Nuko ubinsabye, umugore mwiza nkunda, tuzabyigaho, nzabikubwira ndi hafi yawe cyangwa nawe ube hafi yanjye. Urakoze cyane, nicyo ngukundira, reka tujya inama tukuzuzanya. Mwah. Uri umukobwa wacu bari kwishima cyane, byagenze bite? Reka mukurikire njye kureba mu nzu ahise ajyayo. Genda urebe, umurebe. Yego. Mama, ko muri kundunguruka n'ibite? Turagukunda gikobwa cyiza. Igikorwa cyiza, imfura yanjye. Yego, murakoze cyane. Kuko wanjye Karame. hari agasore uba wakunze. Aho papa nawe ntugakunze kunserereza. Wapi nawe. Nese papa, kubera ko imbajije gutyo? Ko nabonye uje wishimye kandi umaze no gukura. Ah papa, nawe rwose ni ukuri ntawe. Kandi urabizi sinakubeshya. Ibyishimo. Ni ukuri ni ibindi, ntabwo ari abasore. Aha sinakwivanga Ah, mu by'umukobwa n'umubyeyi na se, ubwo abikubwire neza. Mama, nawe ubwo mutangiye kunserereza kanamwigira. Oya mwana wanjye, ntukajye wivumbura, erega umajije gukura, twereke umukwe. Nanjye ngiye mu mujyi. Ugiye mu mujyi? Ngiye mu mujyi, reka hari ibintu ngiyemo. Nanjye ngiye mu mujyi ubu ngubu, ariko ni nshaka kugaruka hakiri kare, sibyo? Sawa, genda genda, ngiye kwandura ibi bintu nanjye. Sawa. Rangiza fegi. Mana ishobora byose, papa ndamuhera hehe koko? Ariko mana ndakwinginze, ngiye kuganiriza papa, umfashe ibyo tugiye kuganira bize kugira umumaro. Kubw'urukundo nkunda mama ngiye kubikora, ndagusabye ngo bize kugenda neza. Sungura wabikora, sungura bitekereze neza, sungura byiteho, bikorere mama. Papa biteze? Ni byiza. Meze neza. Papa, uko ndeba wicaye nk'umuntu ufite irungu, ni amahoro? Ni amahoro. Papa, uko nshaka kuganira nawe. Tuganire. Papa, none se ko nsanze mama yicaye ku irembo arimo ararira cyane, abantu bamushungereye, namubaza akambwira yuko wamwirukanye mu rugo, wabikoze koko? Ese papa, ubu koko mu by'ukuri wabaye ari wowe bibayeho bakakwirukana udafite n'aho kujya, ubu koko ubona utata umutwe? Ese ubundi nkubaze papa, mu by'ukuri wowe na mama mwarasezeranye? Oya, narasezeranye. None se papa, wazashatse uko mwasezerana byemewe n'amategeko mukabana neza, ko aribwo mwasazana neza? Oya. None se papa, byibura mama muramukunda? Anisha umutwe ko namukunda. None se papa, ko wambwiye ko ukunda mama mwazasezerana? Ubushobozi bukeya ntashobora gusezerana, oya. None se papa, byibura ubushobozi bubonetse wabikunda? Ubushobozi bubonetse, ubushobozi. Ubushobozi bubonetse wabikunda? Nabikunda. Papa, reka nkubwire, nzabigufashamo wowe na mama, ntugire ikibazo. Urakoze, mwana wanjye. Urakoze nawe, papa. Urakoze. Hari akantu rero, papa, reka nkubwire. Tubane. Hari akantu ngiye kuzana, sibyo? Unyemerere uze kugakora, sibyo papa? Ndakora. Sibyo, uragakora? Ndakora. Reka njye kukazana. Genda. Reka papa, ndagukunda. Genda. Ndagukunda ni ukuri, papa. Genda kazane, genda kazane.